Rero ijambo dusomye ari ijambo ry'umuhinzi ndarigereranya n'ubuzima bwacu busanzwe ariko n'ubuzima bw'umwuka kugira ngo twumve neza icyo bishaka kuvuga cyangwa tubisobanukiwe. Ikintu cya mbere, umuntu ushaka kuba umuhinzi tumaze gusoma muri kino gitabo, umuntu ushaka kuba umuhinzi nuko abafite umurima. Haleluya. Kugira umurima rero ntabwo ari ukuvuga ngo ni imirima tuzahingamo cyangwa yo gukuramo amafaranga. Umurima tuvuga mu buryo bw'umwuka ni ukugira ikibanza cyawe wahaye Imana kugira ngo uzuyiramirizamo cyangwa uzugisengeramo. Ikindi cyongeye, umuhinzi mwiza azahinga afite umurima akongera akagira isuka, ariko ntabwo azagenda ngo abikoreshe byonyine, azajana imbuto azobibamo. Haleluya. Izo mbuto ubiba ni ukuvuga ngo twebwe abakristo twamaze kwemeza kuko twaje tukava hanze, hari imbuto tugomba gutera mu mirima yacu. Hano ni ukuvuga kuri stage, hano hari imbuto tuza tuhatera, abandi baba batambuka bakavuga ngo uyu ni umurima wacu, bakabona n'imbuto zirimo. Haleluya. Izo mbuto rero tugomba kuziharanira, izo mbuto tugomba kuzihingira, izo mbuto tugomba kuzivomera, izo mbuto tugomba, uwo murima tugomba kuwurinda kugeza Yesu Kristo aje. Haleluya. Iryo jambo ryo kwihangana si ukuvuga ngo tujyame, nujyama abandi bazakorera Imana, kandi Imana ishimwe kuko turi muri kino gihugu turimo dukorera Imana dufite n'iby'imibiri. Hari igihe kenshi abantu batekerezaga tukiba mu bihugu twavukiyemo bakavuga ngo karakora biriya kugira ngo abone ikintu. Nzahora mvuga iyo neza wangiriye, nzahora ngushima mu gihe kiriho, ikuzimu nta migambi nta no kugushima biba. Nzahora mvuga iyo neza wangiriye, nzahora ngushima mu gihe kiriho, ikuzimu nta migambi nta no kugushima bibayo. Ikuzimu nta migambi nta no kugushima bibayo. Nzahora mvuga iyo neza wangiriye, dusomye ijambo ry'Imana mu rwandiko rwa Yakobo ibice 5 ku murongo wa 7 haravuga ngo, nuko bene data mwihangane mugeze aho umwami Yesu azazira. Dore umuhinzi ategereza imyaka y'ubutaka y'igiciro, ayirindira yihanganye kugeza aho azabonera imvura y'umuhindo n'itumba. Amen. Ku 8 yaravuze ngo, mube ariko namwe mwihangana mukomeze imitima kuko kuza k'umwami Yesu kubegereye. Ku 9 akavuga ngo, ntimwitotombane bene data mudacigwaho iteka, dore umucamanza ahagaze ku rugi. Amen. Haleluya. Kadukoreshe umwanya tubanguke. Iri ni ijambo ry'Imana tumaze gusoma, ntabwo tuja mu mashimwe menshi, ariko turashima Imana kuko tunezerewe, kuko kunezerwa ni umugisha ukomoka ku Mana. Haleluya. Rero uyu mugoroba turaganira hejuru y'ijambo rivuga ngo kwihanganira mu muhamagaro. Haleluya. Mwihangane tubane mu mwanya mugufi, kandi ndavuga nihuta ariko mubashe kunkurikirana kugira ngo twese tubashe kugabana iby'Imana yabashije kutugenera uyu munsi. Haleluya. Ijambo rivuga ngo kwihanganira mu muhamagaro niryo tugiye kuganiraho uyu mugoroba mu mwanya mugufi, ariko ijambo rinini. Kwihangana bene data bisigura icya mbere ni ukuba uri mu kintu ariko ukamenya kuko hari ikindi gishaka kukigukuramo, ariko ukakirenza amaso kugira ngo usingire ikiri imbere. Haleluya. Uko niko kwihangana. Ntawuza wihangana adafite ikiyaka imugora, kandi ntawuza wihangana adafite ihahaje, ariko umuntu wihangana ni umuntu uza ahari ariko akamenya kuko cya kibanza gihagazemo neza hari ikindi kije kumukuramo, akavuga ngo ngomba kwihangana kubera ikindi ntegereje. Haleluya. Rero ijambo
dusomye ijambo ry'umuhinzi ndarigereranya n'ubuzima bwacu busanzwe ariko n'ubuzima bw'umwuka kugira ngo twumve neza icyo bishaka kuvuga cyangwa tubisobanukiwe. Ikintu cya mbere, umuntu ushaka kuba umuhinzi, tumaze gusoma muri kino gitabo, umuntu ushaka kuba umuhinzi nuko abafite umurima. Haleluya. Kugira umurima rero ntabwo ari ukuvuga ngo ni imirima tuzahingamo cyangwa yo gukuramo amafaranga. Umurima tuvuga mu buryo bw'umwuka ni ukugira ikibanza cyawe wahaye Imana kugira ngo uzuyiramirizamo cyangwa uzugisengeramo. Haleluya. Kuko ntabwo ari ukuvuga ngo mu rusengero gusa ngo niwo murima wawe, ni umwe mu mirima dufite, ariko utegerezwa kugira ahandi uwundi murima wawe kugira ngo ubashe gukoreramo ibyo Imana ishaka nk'umuhinzi mwiza. Haleluya. Ikindi cya kabiri gituma umuntu abasha kuba umuhinzi mwiza ni uko abasha kugira isuka yo guhinga wa murima. Niba wagira umurima ariko udafite icyo uhingisha ntacyo wageraho, natwe isuka yacu ni isengesho. Haleluya. Haleluya. Isuka yacu ni isengesho. Iyo dusenze wa murima wacu urakomeza ukera, umurima wacu ukagenda neza kandi tukawutegerezamo umusaruro. Haleluya. Ikindi cyongeye, umuhinzi mwiza azahinga afite umurima akongera akagira isuka, ariko ntabwo azagenda ngo abikoreshe byonyine, azajana imbuto azobibamo. Haleluya. Izo mbuto ubiba ni ukuvuga ngo twebwe abakristo twamaze kwemeza kuko twaje tukava hanze, hari imbuto tugomba gutera mu mirima yacu hano, ni ukuvuga kuri stage hano hari imbuto tuba tuhatera, abandi baba batambuka bakavuga ngo uyu ni umurima wacu, bakabona n'imbuto zirimo. Haleluya. Izo mbuto rero tugomba kuziharanira, izo mbuto tugomba kuzihingira, izo mbuto tugomba kuzivomera, izo mbuto tugomba, uwo murima tugomba kuwurinda kugeza Yesu Kristo aje. Haleluya. Iryo jambo ryo kwihangana si ukuvuga ngo tujyame, nujyama abandi bazakorera Imana, kandi Imana ishimwe kuko turi muri kino gihugu turimo dukorera Imana dufite n'iby'imibiri. Hari igihe kenshi abantu batekerezaga tukiba mu bihugu twavukiyemo bakavuga ngo karakora biriya kugira ngo abone ikintu. Haleluya. Imana ishimwe kuko yaduhagurukije kugira ngo tuvuge ijambo ryayo, kandi yaduhagurukije kugira ngo tuyikorere muri kino gihe, iduheza ibyo dukeneye ariko nayo Imana ari byidushakaho, ibi turi gukora n'ibyo Imana idushakaho. Haleluya. Ikindi gikomeye umuhinzi azakora ngo azayihangana ategereje imvura y'umuhindo n'iyitumba, azatera atazi ko yatera muki, tamenye igihe imvura izagwira, yatera igihe abandi bose baba bavuga ngo none uno mwaka bizagenda nabi, agatera yizeye akavuga ngo uyu mwaka ngomba gusarura. Ni ukuvuga ngo niba turi abakristo tugomba gutera ibyo tuzi ko neza tuzosarura, apana gutera umurimo wawe uvuga ngo ndabizi uzorumba. Oya, utere uzi kuko hazovamo imbuto zigirira umuryango wawe akamaro, zigirira abaturanyi akamaro. Haleluya. Suti bavandimwe, kwihangana ntabwo ari ukuvuga ngo ibi dukora hano ngo byaba bigaragaje kuko nihanganye, ariko ese ibyo twera mu makaritie n'insengero tubamo harimo imbuto twera? Haleluya. Hari imbuto dufite. Nicyo gituma Pawulo akaza yandikira Timoteyo akamubwira ngo Timoteyo mwana wanjye ndakubwira ngo uza wubaha abakuru b'itorero, kandi aramwihanangiriza aramubwira ngo abagabo bakuru b'itorero uzubafata nk'abaso. Haleluya. Ikindi aramubwira ngo abahungu n'abakobwa uzubafata nk'abakuru bawe n'abashiki bawe, abagore batoya nabo ubafate nk'abashiki bawe kuko ugomba gukorera iby'ubwami bw'Imana. Haleluya. Ikibazo cyabaye ni uko abantu twese twamaze kwivanga dutakwihangana kwacu, titwamenya abasaza bacu, titwamenya abakuru bacu, titwamenya ababyeyi, titwamenya abatuyoboye, titwamenya ndetse n'abagomba guhabwa icyubahiro. Haleluya. Kuko ijambo ry'Imana ryarambwiye ngo umuntu nta butegetsi ngo bubaho ngo butava ku Mana. Niba umuntu yarashiriwe kugira ngo akuyobore, ugomba kubaha kugeza Imana imukoresheje icyo yamuhamagariye. Haleluya. Haleluya. Ikindi gikomeye ku muhinzi, twebwe abakristo turi abahinzi, iyo utabaye maso mu murima wawe harimo inyoni ziza kona, sibyo? N'ibindi bikoko byose, niko abarundi baza bavuga, ibikoko byose bikaza muri wa murima wawe. Ni ukuvuga ngo bijya bintu byose biza mu muryango cyangwa se biza mu itorero, uzumenya kuko
ibijya bintu byose bidashigika imana uzumenya kuko ari inyoni zishaka kwiburuza bibugwawe imana itubabarire haleluya umuntu wese utavuga imana umuntu wese udakorera imana haba uwo muvukana cyangwa uwo musengana ariko ukabibona ntashizemo uruhare rwo kumenyekanisha imana umenye kuko ari inyoni ishaka kwiba mu ruzabibu rwawe ucungere ushireho niba ari amakondera niba ari amafirimbi uzuvuza ku mugoroba za nyoni zibaze ziruke zigenda haleluya haleluya pima suti bavandi mutelate bari ariko turanezerwa uyu mugoroba kuko Yesu yatugiriye neza titwara abo kwibukwa ya haleluya uyu muhinzi nukuvuga ngo ikiza kimutera ari ibintu bigera kuri bitatu biza bitera umuhinzi kugira ngo arindire uruzabibu rwiwe icambere nukugira ngo azokuremo ibimutunga haleluya ikindi cyakabiri nukugira ngo azabirinde kugeza bimugejeje kubindi z'ikindi gihe ikindi cyagatatu azavuga ngo hashobora kwitokeza ikindi kintu kidasanzwe bino nateye bikangirira umumaro ariko bikankemurira n'ikindi kibazo haleluya haleluya nukuvuga ngo wa muhinzi ategezwa kurinda uruzabibu rwiwe neza akihangana akarurinda kugira ngo ibyo yateye bitazabasha kumupfira ubusa kuko iyo yirangayeho ikindi cyongeyo ntabwo umuhinzi yapfa gusarura ibiteze kubera iki twebwe ba Kristo bavandimwe turi mu gushaka gusarura imbuto z'Imana ziteze bishatse kuvuga iki kubera iki turi mu gushaka gukoresha ibyo tudafite ibyo Imana itaduhaye tukareka ibyo dufite naho ngaho ni ukuvuga ngo gusarura biteze umuhinzi ashobora gusarura biteze ariko nta kamaro byamugirira niyo mpamvu ibyo Imana twebwe yaduhaye tugomba kubikoresha ibyo itaduhaye tukabirekera abana amen haleluya nano uvuga ngo ushaka gukorera Imana mu byo yaguhaye n'ibyo itaguhaye uzaba uri gukorera mu mwanya utari wawe ariko niba ushaka kuko Imana ikugirira neza reka gusarura ibintu bitarageza igihe kuko ikibazo kiza gitera umuntu kuba yasarura ibintu bitarakura cyangwa se bitarera ikintu cambere azajya ibintu bikaja mu nda ariko tibimugirira intunga mubiri mu buzima bwiwe mu mubiri wiwe hanyuma ikindi cyakabiri igiye kigeze cyo gusarura abandi bagasarura iwe yararangije ibyiwe yarabisaruye akirikane azaribwa n'inzara rero turinde uruzabibu rwacu twihangane kugeza Yesu Kristo azazira ijambo ry'Imana ibaganze amen amen amen